Bahaye ikaze mwese mukomeje gukurikira Royal TV. Uyu ni umwanya tubagezaho ikiganiro ubuzima bwawe. Ni ikiganiro mugezwaho nanjye Debut Console Iradukunda, ni buri munsi ku isaha y'isambiri zirenzeho iminota 20. Kuri uyu munsi rero tugiye kuganira ku burwayi bw'umuvuduko w'amaraso. Twegereye Professor Dr Mucumbitsi Joseph aratubwira byinshi kuri ubu burwayi ndetse anatubwire uburyo bwakwirindwa. Ndi Professor Joseph Mucumbitsi, ndi umuganga, nkaba mvura abana, nkaba ariko mvura cyane cyane n'indwara z'umutima mu bana, kandi nkaba nkuriye fondasiyo y'umutima mu Rwanda ireba ibibazo by'indwara z'umutima mu Rwanda no kugerageza gukangurira abanyarwanda kuzirinda. Nkaba rero mu kazi ka buri munsi nkorera hano kuri Deva Medical Center, ni ivuriro rishya rigamije cyane cyane kwita ku ndwara zitandura mu banyarwanda, mu bantu bakuru ariko no mu bana. Mu izo ndwara zitandura kubera ko nyine mvura indwara z'umutima, tukaba twita cyane cyane ku ndwara z'umutima. Ariko indwara z'umutima zijyana na diabete, zijyana n'umuvuduko mwinshi w'amaraso, zijyana n'ubunini bukabije. Mbese hano muri iri vuriro nibyo tugerageza kwitaho cyane cyane, usibye ko tuvura n'amenyo, dufite n'inzobere mu ndwara zo mu muhogo, amazuru n'amatwi, tukaba dufite n'abavura indwara muri rusange bita general medicine. Nkaba ariko kuko abavura indwara z'umutima cyane cyane mu bana turi babiri gusa mu gihugu, ndacyakorera ni Kanombe, njyayo rimwe mu cyumweru, ndetse no ku bitaro byitiriwe Umwami Faisal naho mfiteyo umunsi umwe njyayo. Mukomoje ku burwayi bw'umutima, uyu munsi nagira ngo tugaruke ku ndwara ya hypertension. Ese hypertension ubundi ni iki? Mu Kinyarwanda twagereje kubona izina abantu bumva, tuvuga ko ari umuvuduko mwinshi w'amaraso, kuko kugira ngo umenye iyo ndwara ugomba gupima blood pressure, tension arterielle cyangwa umuvuduko w'amaraso. Hari ibyuma byo kuwupima, waba urengeje ibipimo bitewe n'imyaka ufite birumvikana. Aho ni ugutandukanya abana n'abantu bakuru. Mu bana dukurikiza uburebure n'ibiro bafite n'imyaka bafite, niho umenya ko afite umuvuduko mwinshi cyangwa se atawufite. Ariko mu bantu bakuru muri rusange ifatizo, iteka iyo upimye umuntu iguha imashini iguha imibare ibiri, uwo hejuru bita systolic blood pressure n'uwo hasi diastolic blood pressure. Iyo mibare ntigomba kurenga uwo hejuru 140, uwo hasi 90. Iyo niyo mibare y'ifatizo ituma dutangira kuvuga ko umuntu afite umuvuduko mwinshi w'amaraso. Ariko iyo tugira inama abantu tuvuga ko ibyiza ari ukuguma munsi y'130 kuri 80. Umuvuduko mwinshi w'amaraso rero ni indwara ubwayo, ariko noneho ni n'indwara ijyana n'izindi ndwara z'umutima. Iyo ufite ushobora kugira ikibazo cy'umutima ubwawo, ukagira myocardial infarction, ushobora kugira indwara y'ubwonko niko navuga, byo bita stroke, kubera yuko umuvuduko mwinshi w'amaraso mu bwonko byatumye hari imitsi iturika ukava amaraso mu bwonko, cyangwa se hari imitsi imwe yafunganye igatuma igice cy'ubwonko kimwe kitabona oxygen.
ibyo byombi bigatuma wagira ubumuga. Mujya mubona abantu bamugara uruhande rumwe, ntabashe kugenda, akaboko ntigakore, ntabashe kuvuga, iyo ni stroke. Kenshi iterwa nyine n'umuvuduko mwinshi w'amaraso, bishobora kugira ingaruka ku mpyiko. Muzi ko hari abantu bagira renal failure, impyiko ntizikore neza, ndetse hakabamo abakenera gukorerwa ibyo bita dialyse cyangwa dialysis, kubera yuko impyiko zitagikura imyanda mu maraso bihagije. Bishobora guterwa n'umuvuduko mwinshi w'amaraso wabanye imyaka myinshi utazi ko ufite. Mutubwiye ibijyanye n'umuvuduko w'amaraso, ibishobora gutera iby'umuvuduko w'amaraso ushobora gutera, mbese ni nk'ingaruka zo kugira umuvuduko w'amaraso uri hejuru cyane. Wenda twababaza ni iki gitera kuko umuvuduko w'amaraso? Yego, yenda nibyo mba nahereyeho koko. Ntabwo hari impamvu imwe itera iyo ndwara, ahubwo ni iyo ndwara ituruka ku mpamvu nyinshi zishobora guhurirana. Icya mbere na mbere nk'uko twabivuze, bishobora guterwa n'ibiro byinshi, kugira umubyibuho ukabije. Bishobora guterwa no kunywa inzoga nyinshi, bishobora guterwa no kurya umunyu mwinshi, bishobora guterwa no kunywa itabi, bishobora guterwa no guhora muri stress. Ibyo byose ariko ntabwo kimwe cyonyine cyabitera yenda, ariko kenshi haba hari byibura bibiri bitatu bihuriranye. Ukanongeraho noneho no kuba kamere yawe ituma ushobora kurwara iyo ndwara. Ibyo mbivugiye yuko mu bushakashatsi berekanye yuko tuvuge abirabura muri kamere yabo bafite kuba barwara iyo ndwara y'umuvuduko mwinshi w'amaraso kurusha andi moko. Rero ibyo byose hamwe bituma hagati, mbese guhera ku myaka 25, bituma bavuga yuko umuntu mukuru muri batatu, tuvuge 4 mu 10, udashobora kuzageza imyaka 80 utaragira umuvuduko mwinshi w'amaraso. Ni abantu benshi cyane, ku buryo bavuga yuko mu isi tumaze kugera muri miliyari y'abantu babana n'umuvuduko mwinshi w'amaraso, kandi 75% muri iyo miliyari bari mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere nk'ibyacu nk'u Rwanda. Ndetse bavuga yuko niba nta gikozwe gihagije, muri 2025 bazaba bageze muri miliyari 1.560. Ni ukuvuga ni ikibazo kigenda kiyongera. Uti kubera iki? Kubera ko muri rusange za mpamvu nagiye mvuga zifite aho zihuriye n'imibereho yacu. Bifite aho bihuriye nuko abantu basigaye babaho igihe kirekire kurusha abakurambere bacu. Ubu mu Rwanda tugeze muri moyenne y'imyaka 65 ndetse. Ni ukuvuga ngo yenda mu 1900 nta munyarwanda yenda warenzaga imyaka 30 kubera indwara zabagaho n'imibereho. Ariko ubu ngubu kuko tubaho neza kurushaho, kuko twivuza kurushaho, dushobora kugeza muri iyo myaka myinshi. Rero uko imyaka yiyongera no kuba warwara iyo ndwara y'umuvuduko mwinshi w'amaraso biriyongera. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni umuvuduko w'iterambere. Ni ukuvuga ngo twahinduye imibereho. Babakurambere bacu nakubwiraga bagendaga n'amaguru, bakoraga imirimo y'ingufu. N'ubu abanyarwanda abenshi nibyo bagikora koko, ariko hari bamwe nkatwe tuba mu mujyi twahinduye imibereho, dusigaye twirwa twicaye cyangwa turyamye. Nicyo gihe cyinshi dukoresha mu munsi, kuko niba ugiye ku kazi mu gitondo urabyutse uhise ujya ku kazi, wiriwe wicaye ku foteyi mu biro,
urangije akazi, ufashe imodoka cyangwa bisi, uratashye, wicaye mu foteye yawe, wicaye imbere ya televiziyo, hanyuma ugiye kuryama. Kuvuga mw'iyo gahunda yose nibyo twita sedentarity, kuba tudakoresha umubiri wacu, duhora twicaye cyangwa turyamye. Icyo ni kimwe mu bibazo bikomeye bituma nyine ibiro byiyongera. Kongeraho noneho rero n'imirire yahindutse, abantu basigaye barya amavuta menshi, banywa inzoga nyinshi, banywa itabi ryinshi kurushaho yenda kurusha kera, ariko noneho bikaza gukubitira no mu buryo turya ibiryo ubwabyo. Ni ukuvuga ngo za mboga kenshi zirahenda ntiziboneka, imbuto byo sinakubwira ni nkeya, ku isoko zirahenze, kandi nibyo biryo byiza ubundi twagombye kurya. Kongeraho rero ibinyobwa byose birimo amasukari y'amoko yose, yaba inzoga cyangwa se n'indi mitobe yose, ibyo byose bihurirana kugira ngo byongere bwa bunini bukabije, ndetse nyine bibindiri kuri za ndwara zitandura muri rusange, cyane cyane rero iz'umutima ndetse n'umuvuduko mwinshi w'amaraso. Ubu ngubu bavuga yuko mu isi yose buri mwaka hapfa 9,400,000 z'abantu bazize umuvuduko w'amaraso gusa. Iyo ufashe indwara z'umutima n'iz'imiyoboro itwara amaraso ukabishyira hamwe, za miliyoni zigera muri 17,200 by'abantu bapfa mu mwaka mu isi yose. Kandi nk'uko nakubwiye, 75% mw'abo bapfa ni mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere. Kuki? Kubera yuko abarwaye izo ndwara bari mu bihugu byishoboye barivuza, ariko twebwe iyo ugize stroke akenshi urapfa kuko tudafite ubushobozi bwo kukuvura. Ni kuvuga rero mu bihugu bikennye bitaragera ku buvuzi bufatika, niho abo bantu bazazira izo ndwara kurusha mu bihugu bikize. Aho ntabwo ari byo. Abantu kenshi bakunda kwibeshya bavuga ngo izo ndwara z'umuvuduko w'amaraso ukabije, indwara z'umutima ngo ni indwara z'abakire. Ntabwo ari byo, kubera ko muri za mpamvu nagiye nkubwira zishobora gutuma ugira ubwo burwayi, hari izo n'abari mu giturage b'abakene nabo bafite. Nabo banywa itabi, nabo banywa inzoga, nabo barya umunyu mwinshi, nabo yenda ntibabona ya ndyo nziza irimo imbuto n'imboga bihagije, kandi nabo amavuta barayarya, yenda ndetse mabi kurusha akoreshwa n'abakire, kuko ahendutse usanga n'amamesa, yenda se n'amavuta y'inka, yenda se ushobora gusanga amavuta bakoresha mu biryo yenda nubwo batayarya cyane nk'abo mu mujyi, ariko nabo bafite amavuta yenda atari meza. Ni ukuvuga ngo noneho na cya kindi cy'umwihariko cya kamere, ushobora kuba uri mu giturage uri umukene utabyibushye bikabije, ariko ufite amahirwe make kuko uri umwirabura yo kugira n'umuvuduko mwinshi w'amaraso. Rero ntabwo ari indwara y'abakire gusa, ni indwara y'abanyarwanda twese ishobora kutugeraho. Muravuze ko ari indwara buri muntu wese ari umukandida kuba yagerwaho n'iyo ndwara. Ese ni ikintu cyakorwa mu rwego rwo kwirinda iyo ndwara? Urakoze. Navuga yuko ibigomba gukorwa biri ku nzego tuvuge ebyiri. Duhere ku kireba buri muntu, kuko ikibazo iyo bamenye ko ufite iyo ndwara, icya mbere ni gute umenya yuko ufite indwara,
kuko yenda imibare ntakubwiye, bavuga ni ibice ngo ni itegeko ry'ibice bya kabiri. Igice cya kabiri mu bantu bafite umuvuduko mwinshi w'amaraso ntibaba bazi ko bawufite. Igice cya kabiri mu bamenye ko bawufite ntabwo bivuza. Igice cya kabiri mu bagiye kwivuza niyo babahaye imiti bakabagira n'inama ntibabikurikiza bihagije kugira ngo bashobore kugera ku muvuduko w'amaraso ukwiriye. Kenshi cyane cyane abanyarwanda mu byo tubona batinya cyangwa banga imiti, ndetse iyo umubwiye ufite umuvuduko mwinshi w'amaraso kenshi bamwe barakubwira ngo iyo bizamutse ndabyumva. Yavuga ko abyumva akavuga ngo nzajya nk'umuti igihe byazamutse, kandi ntabwo ari byo, siko bigomba kugenda. Ikindi biragora cyane kugira ngo umuntu yemere ko afite indwara twibanire atazashobora kwivuza ngo ikire, kuko ntabwo ikira. Uti kuki idakira? Ntikira kubera ko umuvuduko mwinshi w'amaraso ukucamwo uwo mutsi mw'iyo tiyo, kubera iyo presiyo izo ngufu ishyira navuga ku nkuta z'uwo muyoboro utwara amaraso, uwo muyoboro utwara amaraso nawo ugereza kwirwanaho. Wakwirwanaho ukagenda ugira imitsi ikomeye cyane mu nkuta zawo kugira ngo urwanye izo ngufu z'ayo maraso afite umuvuduko mwinshi. Ni ukuvuga umuyoboro utwara amaraso ugenda uhinduka buhoro buhoro muri kamere yawo, uburyo ukoze, ku buryo rero uko kuntu ugenda uhinduka kubera ko umaranye iyo ndwara igihe ntibisubira inyuma. Niyo bakuvuye ntabwo ya mitsi yongera ngo za muscle, ya mitsi yagiye ibamo mu nkuta zaho igenda igabanuka, ntibisubira inyuma. Ni ukuvuga nitwibanire ntibikira. Ibyo rero abantu biragoye ko babyemera, ku buryo usanga kenshi ajya kwivuza bakamuha imiti bikagabanuka akumva yakize akayireka. Nakubwira rero nti 50% mu bivuza ntibagera kuri target, ntibagera ku mibare yari ikwiriye kuko batanga imiti neza. Ariko noneho mu kwivuza icyangombwa cya mbere na mbere ni uguhindura imibereho. Ibyo ni ibintu umuntu atagukorera, akugira inama akabigutegeka, ariko utabikoze yakugira atese. Naho hari ikibazo gikomeye, niyo mpamvu navugaga nti kwirinda iyo ndwara bwa mbere na mbere, niba utarayirwara byo yenda biroroshye kubivuga, za mpamvu zose twagiye tuvuga zirinde mu mibereho yawe. Urakora imyitozo ngororamubiri, amategeko ni byibura iminota 30 ya siporo yoroheje. Urugero dutanga, niyo mpamvu mu byo dukora byose nibyo kenshi twerekana, ugomba kugendera n'amaguru. Kugenda n'amaguru si ukwirukanka, si ukujya muri gym tonic, si ukujya muri siporo zihenze muri salle utanga amafaranga. Oya, ni ukugenda iminota 30 ku munsi, byibura iminsi 5 mu cyumweru. Icyo ni icyambere, ni ukurwanya kwa kundi guhora twicaye. Icya kabiri, ariko ukabitangira uri muto. Ni ukuvuga n'abana batoya twagombye kubatoza uwo muco wo kujya bagenda n'amaguru, ko tubatwara mu modoka dutuma bakina, ntibabona naho bakinira, ntibazi gukina agapira karere, ntibakimenya kuyikina. Mbese imikino y'abana yabaye mikeya mu mujyi. Umuco rero w'imyitozo ngororamubiri guhera ku myaka 7 kugeza ku 77 buri muntu yagombye kubishobora, ariko iyo ni umuco wa buri muntu. Icya kabiri,
niba ufite ibiro byinshi bigabanye. Buri muntu kubera uburebure afite ashobora kugira ibiro bitarenze aha n'aha. Niyo mpamvu iyo bafashe uburebure bwawe n'ibiro byawe bakubwira hano icyo twita BMI, body mass index, nicyo kikwereka niba ufite ubunini bukabije. Kuko ushobora kuba uri munini uri na muremure ukaba udafite ikibazo nk'umuntu mugufi ufite ibiro yenda biri munsi y'ibyawe, kuko byose bigendana n'uburebure bwawe. Ugomba gutakaza ibiro. Mu kurya indyo yuzuye kandi ibereye ubuzima bwiza bw'umutima, ibyo twabivuze cyane cyane ugomba kubamo imboga, igomba kubamo imbuto, igomba kubamo umunyu muke. Umunyu yenda tuhite tuvugaho ntaza kubyibagirwa. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu bose ahenshi mu isi yose, mvuga muri Afurika cyangwa hano gusa, barya grama hagati y'9 na 12 z'umunyu ku munsi. Ni byinshi cyane. Amabwiriza avuga ko undi utagombye kurenza amagarama 5 y'umunyu ku munsi. Ni ukuvuga akayiko kare gatoya k'icyayi kuzuye umunyu ni utagombye kurenza. Dutegereje twese twasanga turenza. Ko kenshi ugera ku meza ugahita wongera mutarandajya ngo wumve. None ariko hari n'ibiryo biba mu munyu mwinshi, kandi cyane cyane ibiryo bateka bagashaka kubigumana igihe, nabyo biba mu munyu mwinshi. Ibi byose basigaye bagurisha amabureti biki byose ahantu hose, kenshi haba harimo umunyu mwinshi. Abarya ziriya fi zumye babitse ziba zirimo umunyu mwinshi, ariko ntitubitekereza ko turya umunyu mwinshi. Ikindi ni uko ugomba kugabanya amavuta cyane cyane ava ku nyamaswa. Ni ukuvuga ngo amavuta meza nigeze kubikomozaho naturuka ku bihingwa. Ubushakashatsi bwakorewe i Burayi bavuga ko amavuta ya olive niyo meza mu kuba meza ubwayo muri kamere yayo, ariko arahenda. N'andi mavuta yose aturuka ku bihingwa, y'ibihwagari, y'ubunyobwa, yose ni meza kurusha aturuka ku nyamaswa. Ariko noneho ugomba kureka itabi. Si ukurigabanya no kurireka. Ibyo buri muntu nawe ni ibintu agomba kwigengaho. Ibya ya nzoga twavuze, ibyiza no kuyireka. Ariko udashoboye kuyireka wanywa nkeya. Nta gipimo natanga, ariko buri muntu yanywa nyinshi ababizi. Navuga mbese ko ibyo ni ibintu bireba buri muntu ku giti cye, kugira yirinde kuzafatwa n'iyo ndwara cyangwa si yo yayifashwe. Ariko none iyo wayifashwe, hejuru y'ibyo byose ugomba kongeraho imiti. Imiti kandi uhabwa na muganga, ntabwo ari muganga w'umutima gusa. Muganga wese wize ubuganga, cyane cyane ufite specialite iyo ari yo yose yo mu buganga rusange, si uw'umutima gusa, yagashoboye gukurikirana umuntu ufite umuvuduko mwinshi w'amaraso. Ariko ya miti igomba kuyinywa buri munsi, haba mu gitondo na nimugoroba, haba biterwa n'umuvuduko wawe ukureshya, biterwa n'imiti ikubereye. Navuga mbese ko ibyo ni ibireba buri muntu. Ariko noneho iyo bije mu byerekeye noneho leta, nta kuntu wavuga ngo uzashyiraho gahunda yo kuvura umuvuduko mwinshi w'amaraso iri ukwayo. Niyo mpamvu mu Rwanda ndetse turi mu bihugu by'icyitegererezo, niko navuga, habaye icyo kintu cyo gushaka ko indwara zitandura zose zigira porogaramu zihuriza hamwe. Ikigo cyitwa RBC gifite mu nshingano zayo indwara zitandura. Indwara zitandura zifite division yazo. Muri iyo division harimo unité ireba indwara z'umutima. Hari za gahunda zikorwa mu rwego rw'igihugu kugira ngo izo ndwara zose zigabanuke, harimo n'ikibazo cy'indwara y'umuvuduko mwinshi w'amaraso. Rero mu rwego rusange hagomba kubaho gahunda za leta. Icya mbere na mbere
zo kugabanya cyangwa gukangurira abanyarwanda gukurikiza za nama twavuze kuri buri muntu. Ni ukuvuga gukangurira kwigisha abanyarwanda gukora imyitozo ngororamubiri. Hagomba kubaho amategeko agabanya itabi, kandi arahari iryo tegeko rirahari mu Rwanda, usibye ko uyu munsi ntawe uramenya neza ni gute rikurikizwa. Ese rikurikizwa bihagije? Uku kwezi naboneraho kuvuga yuko harimo naho umunsi mpuzamahanga wo kurwanya itabi mu isi hose. Hari gahunda ikomeye irimo itegurwa mu mpera z'uku kwezi yo gukangurira abanyarwanda kureka itabi. Wowe niba utajya kwa muganga na rimwe bazabibwirwa n'iki se? Kuko ni indwara baravuga ngo bavuga ko ari rwicaruhoze, ntijya igira ibimenyetso simusiga. Iyo ufite umuvuduko mwinshi w'amaraso ushobora kurwara umutwe, ushobora kumva wakoze cyane ukumva urwaye umutwe, ukumva urananiwe cyane, kenshi ukavuga ni stress, nananiwe, ukagenda ukaruhuka bikagenda neza. Ushobora kubibana imyaka utazi ko urwaye. Irwicaruhoze nta kimenyetso simusiga. Uburyo bwonyine rero bwo kumenya ko utawurwaye, jya kwipimisha kandi byarorohejwe ahantu hose. Assurance zose zirabyishyura kuba wakwipimisha utanarwaye kugira ngo ugende barebe ko utarwaye. Rero buri muntu wese nakangurikire kugira ngo ajye kwipimisha. Nicyo kizatuma tumenya yuko urwaye umuvuduko w'amaraso cyangwa utawurwaye. Murakoze cyane Dr. Namwe murakoze.